Okay, uyu munsi reka mbabwire ibintu by'ingenzi ugomba gukora mbere yuko watsa imodoka cyangwa se mbere yuko utwara imodoka. Reka mvuge ko uyu munsi ari uw'amahirwe ko ibintu ni ingenzi kubimenya. No, icyo uzakora uzafungura kapo, ko ibyo bintu tugiye kureba turabireba imbere kuri kapo. Gufungura kapo, kano kantu kerekane. Gufungura kapo uzamanuka hano munsi ya vola hari akantu gashushanyijeho imodoka na kapo izamuye, uzagakurura. Ukigakurura kapo izahita ifunguka ubyumva. Noneho uzahita uza imbere ufungure kapo yawe, kuko ibintu ngiye kubereka ugomba gucekinga mbere yuko utwara imodoka biri hano imbere. Utege kapo neza cyane. Noneho tugiye kureba ibyo bintu nababwiye, ni ibintu bitanu cyangwa se bine ugomba gucekinga mbere yuko utwara imodoka. Icya mbere ni amavuta ya feri n'amavuta ya amburiyaje. Amavuta ya amburiyaje ni aya ngaya, ukeka muri kuyabona, hariho minimamu na maximamu. Uvuga ngo y'amavuta atageze kuri maximamu akaba ari kuri minimamu, uba ugomba kongeramo andi mavuta. Na feri niko bemeza, aya feri ni aya ngaya. Aya feri nayo aba agomba kuba ari kuri maximamu. Ni ukuvuga ngo iyo ari kuri minimamu aba ari makeya, uba ugomba gushaka andi mavuta ukongeramo, ariko twebwe hano amavuta ari ku gipimo neza. Ibyo maze kubereka ni ibintu bibiri ugomba kureba mbere yuko watsa imodoka ngo uhagurutse imodoka, kuko aya mavuta abaye atarimo ushobora kubura amburiyaje. Ngo iyo ubuze amburiyaje vitensi ntabwo zishobora kujyamo neza. Noneho amavuta ya feri ubwo iyo uyabuze, feri ni cya gihe usanga yabuze, ni cya gihe usanga wakoze impanuka kandi wakagombye kubanza ugacekinga ukamenya, bikaba byagufasha kwirinda izo mpanuka. Noneho ikindi kintu cya gatatu, amazi ya radiyateri, icyo dukunze kwita nka kuranti. Ubundi hari abashyiramo amazi, ariko ubundi hari amazi yabugenewe akorwa n'uruganda bita kuranti. Ni ukuvuga ko amazi iyo atarimo bishobora gutera imodoka gushyuha, bikaba byatuma imodoka igira ikibazo cyangwa se moteri. Kandi iyo moteri igize ikibazo, ubwo ya modoka yawe ntabwo iba ikigiye, kuko kugira imodoka ihaguruke ni uko moteri aba ari nzima. Uzaza hano, haba hari umufuniko ndakeka muri kuwubona. Ubwo kuwufungura uzajyana ibumoso bwawe, nurangiza ucekinga urebe ko amazi arimo. Ni ukuvuga ngo nusanga amazi arimo cyangwa se kuranti, abenshi utabonye kuranti ushobora gukoresha amazi, nayo arakora nta kibazo, ariko ibyiza ni uko wakoresha kuranti, kuko kuranti irinda umugese muri moteri. Okay, icyo ni icya gatatu, ntabwo ndi buvuge byinshi, tuzabigarukaho. Noneho reka mbereke ikintu cya kane ugomba kureba mbere yuko uhagurutsa imodoka. Cyerekane, kiri hano inyuma, bisa nkaho byihishe cyane. Ni amavuta ya steering fluid. Ubwo ni steering, ibijyanye no gukata kw'imodoka. Ni ukuvuga ngo iyo abaye ari makeya, ni ukuvuga ngo habamo akajoji. Umufuniko wo ubwawo ugiramo akajoji. Ni ukuvuga ngo iyo imodoka ikonje aba agomba kuba agera ahangaha muri kureba. Noneho iyo imodoka yashyushye aba agomba kuba amavuta agera hano hejuru. Ni ingenzi, iyo ubonye atagera kuri ibi bipimo nkweretse, wongeramo amavuta kugira ngo steering system ibashe gukora neza. Ubwo steering ni uburyo imodoka, ni uburyo bwo gukata. Kuri iyo ukata vola ukabona igiye ibumoso cyangwa igiye iburyo. Ubwo urumva ko ari ingenzi kubanza kubishekinga. Ikindi cya gatanu cy'ingenzi, ari nacyo cya nyuma, ni amavuta ya moteri. Amavuta ya moteri ubwo abuzemo, moteri ishobora kugonga nta nubwo ikora neza, cyangwa se kumva itangiye kugenda igira ibibazo, bikaba byakuviramo kugura indi moteri. Amavuta ya moteri
urakabona nk'aka kajoji kanditseho engine oil, uzakazamuramo, hariho ibipimo bigera muri 2, hariho full na low. Ukuyemo ya joji yawe urabanza ukayihanagura ya mavuta ariho, then ukareba ku bipimo. Hari low, inyuguti ya L isobanura low, bivuze ngo amavuta yagera hano kuri aka karongo amavuta aba ari make. Noneho inyuguti ya F isobanura full, uvuga ngo yagera hano kuri iki gipimo cya F, uvuga ngo moteri iba ifite amavuta. Ubwo noneho icyo uzakora umaze guhanagura iyi joji, uzahita uyisubizamo, noneho uyisubizemo, noneho icyo uzakora uzareba ko igipimo igeraho ni ikihe. Urabona ko twebwe moteri yacu igeze kuri full, unuvuga ko twebwe bimeze neza, igera ku bipimo neza. Nurangiza usubizemo joji yawe ya moteri yawe. Ni ukuvuga ko ibintu 5 mberetse nubicekinga neza ukabireba neza, ni ukuvuga ngo uzaba uri safe kuba wagenda ugatwara imodoka yawe nta kibazo ushobora kugira. Nizere ko ibintu mberetse mbere yo kugira uhagurutse imodoka mu gitondo cyangwa se ni ukuvuga ko ibintu nkweretse nubasha kubicekinga neza byose, imodoka yawe izaba iri safe kuba watwara, cyangwa se kuba nimba uri umushoferi, ibyo bintu ni ingenzi kubanza kubicekinga, ko nutabicekinga imodoka ikagira ikibazo, urumva ko bizaba ari ibibazo byinshi. Kazi uzaba wakoze, kazi uzaba wari gukora kazapfa, ntabwo kazagenda neza. Okay, nizere ko iyi video yabafashije. Murakoze kandi mukore subscribe, uvuga ngo nusoza gucekinga byose, ubwo icyo uzakora uzamanura ya kapo, uyimanure. Ni ukuvuga ngo ahangaha uzagenda watse moteri yawe, kuko byose uzaba wabirangije. Nizere ko iyi video mwayikunze, kandi muze gutera comment nimba hari ibibazo mufite, turebe uburyo twabikemura. Murakoze. Ciao ciao.